Iyi ni induru iri hagati y'inzego z'umutekano zirimo daso abanyerondo ndetse n'abapolisi aho batarimo kuvuga rumwe n'abatwara abagenzi ku magare bakora muri uyu murenge wa Gatsata. Ibi byabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa gatanu rushyira kuri uyu wa gatandatu tariki 14 z'ukwa 2024 ngintandaro yabyo nuko izi nzego z'umutekano zikora mu murenge wa Gatsata zari zirimo gufata amagare bivugwa ko ngo yarengeje amasaha yo kuba bamaze kuva mu muhanda dore ko ibwiriza ribasaba ko bakagombye kuva mu muhanda ku isaha 12 z'umugoroba bukigoroba ariko bikaba byari bigeze ku isaha y'isaha 2 n'igice bishyira saa 3 bamwe bakiri muri uyu muhanda. Iki gisa n'imyigaragambyo cyatumye bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare bafata inkamba z'amabuye bazimishura mu muhanda rwagati bamenagura zimwe mu modoka zari ziri muri uyu muhanda ubundi abanyerondo ndetse n'imodoka y'umurenge wa Gatsata ifumya miriruka. Bamwe mu banyonzi bakorera muri uyu muhanda Karuruma Gatsata baganiriye natwe bavuze ko bababajwe cyane no kubona imodoka y'umurenge wa Gatsata iza igakomangaho basanzwe babika amagare bagatangira kuyapakira babaza impamvu barimo kuyapakira bakabahukamo n'inkoni ngo bagakubitwa nabicyatumye bifashisha inkamba z'amabuye. Bibaye baraje bakura amagare hano muri parikingi kandi umuntu yaparitse saa 10 n'imwe tuvuze ko mutujyaniye amagare kandi twaparitse hakiri kare barangije bazana inkoni baradukubita. Ntabwo rero umuntu yagukubita nta cyaha gushinza ngo nawe ngo umwihorere ngo ukomeze urebe umurenge hari amagare 5000 abanyerondo n'abapolisi nabacyifuza twe dushaka kuba twamenya niba tubwira icyo bakeneye tugikore tumenye se turazira iki twe tumenye niba ari iyo saha baduhaye saa 12 natwe batuga ku mawa tugira ute dukore ariko ku mawa n'ubundi ntabwo batureka ngo dukore n'ubundi birirwa batwirukana. Ikindi cya kabiri twebwe baduhereza amagare yacu batubwira icyo dukora twebwe tugikurikize twitare cyane bari niyo ntara batwoherezeyo twitaye nta kintu twe nta bundi buvugizi dushaka twebwe bageze n'aho badufata bakabidufunga badufungira hejuru y'ibintu byacu igikondo nk'aho turi ibisambo none se niba dutwara amagare noneho tukajya kwiba twamara kujya kwiba nibyo bizashimisha iyo leta noneho bashaka ko twubaka nicyo tuba twifuza. Urubyiruko turabaho abadaso abanyerondo harimo umudaso witwa Mani uretse ndebe Mani wenda bazi komanda Sekamana ni umupolisi inyenyeri ebyiri harimo n'ufite inyenyeri ebyiri yenda muzi yakoreraga ku gisozi uwo bita daso uwo mudaso witwa Mani yenda bavuga ndabavuga harimo abanyerondo sibyo mu by'ukuri bashotse mu baturage n'inkoni barakubita kugira ngo habeho guterana amabuye babiyahuyemo barakubita bari bafite imbere barahura buretse barahuragura tugeze turibaza abaturage bari bahagaze ku muhanda iki ni ikimenyetso kikwereka ko polisi n'abadaso n'abanyerondo bari guhohotera bari kuduhohotera ngo ikibazo mfite ni ikigwiki nafashe gare ngena riparitse amasaha 14 izo saa 14 ngena paritse bavuze ko saa 12 ariko umuntu yaba yatashye none kuri ubu tuvugana ngena niba naparitse saa 11 igare baraje bari kuhano mu igaraje aho duparika n'ubundi hari n'ubundi njyewe ngize ute nasize mbishyuye amafaranga yanjye none ubwo urumva ibyo bintu umuntu yabigenza gute bambwiye ko rijyanywe n'akamodoka k'umurenge ibyo mubifashe mute ko ibibaye byo gutera amabuye birakwiye ibyo ntabwo namenya ntabwo nari mari jyewe ubwo bashaje ko ni bano bantu bari ni kibazo ntabwo ari ibyo nabo baje badukubita. Tubabajije nimba iki cyakozwe kitarafatwa nk'imyigaragambyo mu ijwi ryabo ryeruye bagize bati ntabwo ari imyigaragambyo ntabwo ari imyigaragambyo ukuntu bidafata ntabwo ari imyigaragambyo bitewe n'uko hano turaza amagare yacu nubwo twakarirashe mu rugo
Ntabwo ari ukwigaragaza. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ASP Boniface Rutikanga yadutangarije ko icyabaye atari imyigaragambyo kandi ko kuri ubu ngubu barimo kubikoraho iperereza. Icya mbere sinavuga ko wenda cyasaga n'imyigaragambyo, gusa habayeho uko bigaragara habayeho ko bashobora kuba habayeho nk'abantu bashatse gutera amabuye abapolisi cyangwa abandi bantu. Icya mbere ntabwo byemewe kandi birahanwa n'amategeko kubangamira inzego z'umutekano by'umwihariko polisi iyo bari mu kazi. Ariko nanone aho bigaragaye ko n'umupolisi ataitwaye neza nawe afatirwa ibihano, nawe ntabwo iyo atakoze akazi ke neza cyangwa hari uburyo yarenganyije umuturage nabwo hari uburyo nawe abihanirwamo. Icyo twavuga rero icyo cyabaye ku mugoroba mu bice bya Gasyata, ubuyobozi bwa polisi biciye mu mujyi wa Kigali, mu rwego rw'umujyi wa Kigali, ubuyobozi bwa polisi mu mujyi wa Kigali buraho barakurikirana bareba uko byagenze hakurikizwa amategeko kugira ngo abo bose babigizemo uruhare bafatirwe ibihano bikwiriye. Ngo nubwo nta munyonzi wari watabwa muri yombi kuri ibi byabaye, akomeza atangaza ko hari icyo basaba abatwara abagenzi ku magare. Abanyonzi barasabwa ko icya mbere niba ari amasaha bari bakiri mu muhanda, iyo ni ikosa turabasaba ko babicikaho, kandi ntabwo ari ubwa mbere tubivuze, si ubwa kabiri, si ubwa gatatu, kandi tuzahora tubibutsa. Icya kabiri basabye kubaha inzego z'umutekano, aho babona bitagenze neza barenganijwe bafite uburenganzira bwo kurega kugira ngo barenganurwe, kuko nabo bakeneye kurenganurwa aho barenganijwe. Gufata ibyemezo by'uko wafata amabuye ugatera abantu cyangwa ugatera inzego z'umutekano ku buryo bitanahungabanya n'inzego z'umutekano, ahubwo bihungabanya n'umutekano, ku buryo bidahungabanya umutekano n'ubuzima bw'abashinzwe umutekano, ahubwo binahungabanya umutekano n'ubuzima bw'abandi, ni icyaha nacyo gihanirwa n'amategeko. Kuko hari iperereza rigikorwa, ntabwo nari nabona icyegeranyo cy'uko bimeze, ariko ibyo aribyo byose uza kugaragara ko yabigizemo uruhare nta kabuza ari bufatwe. Ibyo byo nabikubwira, gusa sindamenya ko hari uwafashwe kugeza ubu ngubu uri mu maboko ya polisi kubera iyo mpamvu. Murakoze, reka tubashimire. Murakoze cyane. Ku cyifuzo cy'aba batwara abagenzi ku magare bavuga ko bakagombye gucungirwa umutekano bakanoza akazi kabo, ngaho kugira ngo bajye bahora bahutazwa umunsi ku wundi n'abakabaye babasigasira mu bijyanye n'umutekano. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valent Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni igikorwa kimaze gukorwa n'amakampani arenga imwe ashinzwe umutekano w'abantu n'ibintu, aho kuri uyu wa gatanu kampani ishinzwe umutekano ya Top Seke nabo bashoje amahugurwa y'amezi atatu ateganywa n'itegeko. Bamwe mu bashoje aya mahugurwa mu kanyamuneza kenshi bavuga ko ari iby'ingenzi ngo kuko bibafasha mu kunoza akazi kabo ka buri munsi. Twahuguwe ku bintu bitandukanye by'umwihariko ku mutekano, ku ndangagaciro z'umunyarwanda ndetse n'ucunga umutekano muri rusange. Duhugurwa ku kuzimya inkongi z'umuriro, duhugurwa ku mategeko y'ibanze ahana y'u Rwanda, dutozwa akarasisi, kugendera hamwe, kumvira no kubaha. Aya mahugurwa azamfasha byinshi kuba ndi umwe mu bashinzwe umutekano cyangwa ababungabunga umutekano mu Rwanda. Ni ishema kuri njyewe, ni ishema ku Banyarwanda nzaba ndi kumwe nabo mu gihugu cyacu, ariko icyo nje gutanga ni imbaraga. Nko gukunda igihugu, nakundaga igihugu, ariko naje ahangaha banyigisha gukunda igihugu noneho byimazeyo, ngikunda cyane cyane uko nagikundaga birenzaho uko nagikundaga. Amasomo nigiye ahangaha agiye kumfasha cyane, kuko hari impinduramatwara ngiye kuzana bitewe n'ibyo twize, kuko bamwe bagiye biga ukwezi kumwe ariko twebwe turi kwiga amezi atatu. So ni ukuvuga ngo noneho twebwe tugiye kuzana imbaraga duhindure ibintu byose bihinduke. Tuzanye muri uyu mwuga ni imbaraga, tuzanye imbaraga nyinshi n'ubushobozi ndetse n'ubumenyi bwisumbuyeho ku bw'abandi bari bafite. Abakitinya nabasaba kugira ngo baze dukorere u Rwanda rwacu rugira amahoro n'umutekano n'ubundi bisesuye byiyongere,
kuko bidufasha nk'abakobwa by'umwihariko bidufasha kuba tutajya mu ngeso mbi zo kwiyandarika nk'uburaya nk'ibiyobyabwenge bindi. Mbabazi Matias umuyobozi mukuru wa Top Seke mu ijwi rye aragaruka ku kamaro k'aya mahugurwa n'umusaruro biteze kuri aba basoja ya mahugurwa. Se mpamvu rero ya mahugurwa ni ukugira ngo kuko ariko kazi kacu twongere abacunga umutekano kandi babanyamwuga. So rero amahugurwa dukora ni tuyakora kenshi mu buryo bushoboka kugira ngo twongere ubushobozi kandi tugire abantu bajyanye n'igihe. Mu by'ukuri umusanzu wacu nk'ikigo kigenga kandi gishinzwe umutekano ni uburyo bwo kunganira izindi nzego z'igihugu zishinzwe umutekano. So nubwo igihugu gifite izindi nzego nk'abasirikare n'abapolisi ariko bunganirwa na n'ibi bigo byigenga cyane cyane iki cyacu kugira ngo igihugu cyacu kirusheho kubungabunga umutekano wacyo. Aya mahugurwa kuko tugira amasomo atandukanye, hafi amasomo 18 ni amasomo y'ingenzi usibye amasomo asanzwe y'umutekano yo gufasha gucunga umutekano, ariko hari n'amasomo asanzwe y'ubuzima bw'abantu ku giti cyabo. Muri aya masomo rero ubwabo ku giti cyabo abafasha tugiramo amasomo yo gucunga neza umutungo, kwiteza imbere, kugira kwizigamira. So na by'umwihariko uretse ingingo nyamukuri yo gucunga umutekano, ariko nabo ubwabo bahavamo abantu batyaye bashobora kujya mu muryango nyarwanda bakiteza imbere. Icyo basaba none kuko tumaze iminsi tukibatoza, turabatoza kujya hanze kuko icyo bashinzwe kiri primary ni ugucunga umutekano. Hanze rero ni ugucunga umutekano kandi no kubana n'abandi neza. Twebwe icyo dushinzwe ni ugucunga umutekano w'abantu n'ibintu byabo. So abangaba bavuye hano rero iyo niyo ngingo nyamukuru batwaye, ariko nanone bakamenya kubana n'abandi no kwiteza imbere kuko ntacyo byaba bimaze ucunze umutekano we ntuwiteza imbere. So bafite kubungabunga iby'abandi, kubicunga neza, ariko nabo kwibungabunga no kwiteza imbere. Icyo dukora mu buryo buhoraho, dufite supervision ihoraho ikurikirana aba bantu aho tuba twabashyize. Dufite imodoka zikora amanywa nijoro gukurikirana niba hari umuntu ushobora guteshuka. So buri muntu wese tumugeraho aho akorera tukamuganiriza, duhozaho ntabwo dushyira umuntu gusa kuri site ngo agumeyo gusa nta muntu umugera. So dufite ba supervisor natwe ubwacu dukora izo za supervision, yaba ku manywa nijoro duhorana n'abantu bacu hafi, yaba abakiriya yaba n'aba basekirite dukorana. So rero umwihariko dufite ni uko tubana nabo ku munsi nta kwirara. Ibi kandi ntago bigibwa kure n'uwaje ahagarariye polisi ufite aya mahugurwa ahabwa abasekirite mu nshingano. Kubaka ibikorwa remezo bimaze gushyirwa ku isonga rya gahunda za leta, byabaye ngombwa ko hanatekerezwa uburyo bwo kubirinda, bityo hatekerezwa uburyo bwo korohereza abashoramari mu mushinga ibigo byigenga bicuruza serivisi z'umutekano. Ibi bigo byaje kugaragara ko bifite akamaro gakomeye kuko bifatanya n'inzego z'umutekano nka polisi y'igihugu mu gucunga umutekano w'abaturarwanda n'ibyabo. Ariko nubwo bimeze gutyo, byaje kugaragara ko ibigo byinshi bigenga bicuruza umutekano bidatanga serivisi kinyamwuga. Si muri urwo rwego rero hashyizweho itegeko rishya kugira ngo rifashe ibigo byigenga bicuruza serivisi z'umutekano gukora kinyamwuga bibifashijwemo na polisi y'igihugu nk'urwego rushinzwe igenzura n'ishyirwa mu bikorwa by'iryo tegeko. Ni kuri iyo mpamvu rero uyu munsi dushimira ubuyobozi bwa Top Sec kuba uyu munsi bashije gusoza icyiciro cya kabiri cy'abakozi bamaze amezi atatu nk'uko itegeko riteganya, kandi nk'uko twakurikiranye amahugurwa tukaba duhamya ko amasomo ateganywa n'itegeko yatanzwe neza. Mu kurangiza rero ndagira ngo dushimire abarangije amahugurwa ku bw'ishyaka, umurava byabaranze, tukaba tubasaba ko bazakorana akazi bagiyemo ubunyamwuga bashyira mu bikorwa ubumenyi bakuye hano. Kandi nabo turabibutsa ko kwiga ari uguhozaho. Mu kurangiza rero ndagira ngo nongere nshimire ubuyobozi bwa Top Sec, abarimu n'abandi bagize uruhare mu kugenda neza kw'ayo mahugurwa. Mu izina rero ry'ubuyobozi bwa Rwanda National Police, mboneyeho umwanya wo gusoza ku mugaragaro aya mahugurwa.
Iyi kampani ya Top Sec ifite abakozi basaga 3000. Mu gihe bose bamaze guhabwa aya mahugurwa, intumbero zabo nyamukuru ngo akaba ari ukunoza akazi kabo, yaba mu Rwanda ndetse no hanze y'imipaka y'u Rwanda, ngo bagakomeza kuba intangarugero mu byo bakora. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.